wanyerekeye uranyereka iki se kandi ihute vuba yewe batararenga ihute bose batararenga ubonye iki do cisha mu ntanzi z'urugo wabonye iki bari abantu bikorera amayoga bagiye gutura kwandi cyangwa ni wa mukobwa wo kwa Bisangwa ugiye guca mu irembo ye uzi ko bishoboka koko uzi ko ariko inzoga uzi ko nta nzoga gucamo ariko cyaro kweto nanjye sijya mbura imigozi mambira muri babonye ute koko uzi cyaka nari niriramwe ariko cyaka nanjye nanyoye uzi ko ushobora kuba urwaye n'ubu ufite cyaka yewe uzi ko ariho zinjiye koko baba we inzoga warayinyoye burase barabona umuntu baturara barabuzwa n'ikize urabanza ukarabe ndakuze aho utoko ibyo utagenda bizi ubanza ukarabe mbere cyarukwe mbere bazubanye niki ya masogisi yanjye wayashyize urambabarire mare reka amasogisi yawe se nzi iyo yabika reka ntukambaza ujye umbaza ibindi ngiye mu amasogisi yanjye ngiye gutura bari abagabo urabona zitari bavune surabatura ni wowe amasogisi yawe ntuyambaze simbizi iyo wayashyize nambarana nawe zani mugo basi nari nyambayira genda ureba aho usanzwe uyabika ntumbaze ntukambaze ari amasogisi aho mpuriye nayo kandi nkubwira ko unashakije hose nahebye birakureba ndetse najya mu bandi n'amasogisi nambaye surajya mu bandi baguhamagaye ujye gutura abantu usura badakeneye ko mbatura nawe ufite amasogisi ntugasekwe ese ubundi wabaye witonze bakagutumaho aho kwitumira urajya he uko bataguhamagaye wategereje wamenye byakagabo wagiye uryakagabuye umuturanyi yaturwa n'umufashe kwakira abashyitsi ukabutamuteranye koko ibaze nawe baba mbega cyaro wama bari ukampa amasogisi yanjye bazuye oya nibishoboka bazubake nibishoboka rwose nta gataro k'ibijumba kagura 300 kandi nkubwira ko byasabagiye ahubwo nge nagize amahirwe mbona babinkiza uza abandi twazaniranye babishubijeyo ubwo urumva amafaranga ava mu masogisi ameze ate koko sogisi nakubwiye ko nta yandi masogisi uzagura hakubwo niyo ukuntu ejo bundi ngiye kuvumba kwa Bisangwa abantu binubye bavuga ngo hari umuntu urimo wambaye inkweto zihumura nk'inyama z'imiranzi koko sinabikubwiye mbese nuko byagenze ubwo ntabwo wagize ubwoba n'isoni ni wowe bavugaga nyine warabantu atari wese wanjugunya amasogisi none ukaba bavuga ngo ntuma amafaranga yo kugura ndi tekereza burya rero iyo bavuga ngo mwese mukuremo inkweto twumvunutse wari kubigira ute basaba kuzikura amasaru wazinguriye hari zo banguriye shawa amafaranga koko bazu genda sike kose nzaguhemba n'ukuri ataraye kugura amasogisi wagira ngo ngiye nkomeza rwose mpumurira abantu nabi ariko reka nkugire inama cyarukwe reka aho kugura ayo mabura gasani y'amasogisi uvuga ngura isabune nk'icumi kuba ayo magaragamba yaje ku ruhu maze ashireho ibyo amasogisi bizaba bizanya wangiza amafaranga ugura isabune haguze uko wigira umutesi uriya mwishywa se naba narawutereye iki umwishywa ariko cyarukwe utambeshye koko uheruka koga umubiri wose ryari vugisha ukuri kubona nise sinagiye kumugeza inkoga ubwo urumva igihe gishize uko kingana cyarukwe sejo bundize wagiye woga koko cyarukwe wambabariye koko ikintu amazi akugira ati we mama sugisi yanjye ariko koko iyo wisuzumye usango uri muzima cyarukwe mbabarira ubimbwire kubona mbeshya nkaguha amafaranga ngo ugiye kugura amasogisi naho urashaka ayo wijyanira mu kabari Erega nuko udashaka kunyumva icyakara nifite n'icyari gutuma nihangana rwose ahubwo se iyo mfuga sigana amasogisi wari kunguka iki ngambwira wishwe n'icyaka ninde se wishwe n'icyaka ukaba kabiri ahubwo mubarara ntukomeze kukivuga kitaza abazubagiye ibyabaye rwose reka tubyiborere uzongera nshuti cyarukwe uzongere wibeshye ntuzongera Goro kwa nacyambara amasogisi ni ikibazo ni ikibazo rwose do reba Dareba ko ntangiye kurwara igesayo baba we ariko mbabarira wikuramo izo nkweto mbabarira rwose igirayo wereka nzikuremo nkwereke kuba amasogisi ari ngombwa Ngiriye kwa cyarukweto
ambara yewe sinzi umuntu uje ambara hano harya sinuvuga umuntu usuze cyarukwe ambara tuvuga oya nazi mukuregera umubwira ukuntu utanga amafaranga yo kugura amasogisi kandi ambere we wayataye so wayaburishije se ambara we yewe uziko naringize ngo nta muntu hari muraho twari duhugiye mu turimo hano mu gikari turimo wiriwe Rwanza ntabwo twari twakumvise nasuhuje rwose nabuzungikiriza urakomeye ariko twari duhuze da twari duhuze ahubwo rero uje nagushakaga hari dosiyo rwose nagira ngo uterete tambuka ushike kuri kariya gatebe Rwanza nicara n'ubuzira ngo n'umugongo nyigira se muga ko akazi kameranye hanyuma se kumwicaje kure kandi nkubwira ko hari dosiyo muterete ni dosiyo y'ikise cyarukwe kambwira ni dosiyo ebyiri zikomeye cyane ahubwo urakaza neza mboga zizanye ya mbere rero ya mbere rwose niyo kungurira agacupa niba agacupa ko rwose bo nakaburada nahoze ngira ngo ni n'ikindi yewe umbaza ahubwo umbaze ya kabiri ni ukugusaba ko rwose niba hari amasogisi maremare waba utacyambara rwose wakabyara rwose yame nzajya nkwirahira ariko zikuze rwose amasogisi yaruyagabira undi cyarukwe utukanyirahira rwose cyane ntungana Rwanzana wampaye amasogisi turi komboga nakwirahira rwose cyarukwe urasekeje rwose ariko ye bazubage bureke aho guhinga uze nkwereke nyereke gura nkwereke umwanzara agatura n'umukene pe neze bite utumwanzara akagira ate aragatura n'umukene ko ndeba utwenga wishimye twenga wavuga ko twenga gusa uzi ibyishimo mfite ariko birava yeye uzongere kumuza kujya aho abandi bari ni myate ubonye umuti se wanayisezereye ndarengize ngo uravuze ngo hehe n'umunuko Rwanzana arakabaho rwose arakabaho pe to amaye imiguru ibiri yose y'amasogisi se nibyo byagushimishije bityo nishima se ubu ngiye kujya ngenda nemye ipantaro rwose nayitebeje imbere y'amasogisi indani nayitebeje ariko ye agacyara kweta kugira ngo bakunde bayabone kugira ngo mbereke icyo mbarusha nyine watebeje ipantaro mu masogisi nayishyizemo Rwanzana se ariko wongwa kubwira nibura ko uzajya uyambara wose shabazo bage sagire n'isogisi ryanjye ryongera kubura ikibazo si icyo uzajya woga uzarwigendeho ko ndeba so bivuga ununga urutoki nkaho rige uyarigisa uwari wese icyo nzi ko yangaya nzayitwararika icyo ukimenye ayo nzajya nirirwa nambaye nzajya nyeraza ku musego ariko uwo muntu ukoze n'indi uzawihanganira nakubwiye ko nta masogisi anuka ariko cyari wabaye uti nguki ntabwo nzabyemera uwo muntu ukoze twawukizwa n'iki cyarukwe ubwo sawa kugira ngo amasogisi ntahawe n'inshuti abure ntiwahumurirwa nayo mpumurirwa se ntukirwa hega nta masogisi anuka uzi ko ugiye kunyica cyarukwe uzi ko nzakuvuza amazuru yawe arwaye amasogisi arahumura ntanuka